Twongeye kubifuriza amahoro y'Imana abakurikiye Makida Media Rwanda. Nk'uko musanzwe mubimenyereye, ni Elizabeth Nyirandikubwimana, nkaba mbasuhuje aho muri hose hirya no hino mu gihugu, bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira, dufite ikiganiro kivuga ku muco. Tugiye kuvuga umuco wacu, ururimi rwacu, ururimi rw'Ikinyarwanda ni ururimi ruduhuza nk'Abanyarwanda. Nkaba mbafitiye rero umuvugo mwiza, umuvugo uvuga ku Kinyarwanda, aho mugiye kumva neza ibyiza by'ururimi rwacu, uburyo ruryoheye amatwi, uburyo nyine buri wese yakwifuza kuvuga Ikinyarwanda, tukakivuga neza tutakivanga n'izindi ndimi, indimi zidasobanutse, twivugira Ikinyarwanda cyacu. Ni muri urwo rwego rero tugiye kubagezaho umuvugo twabateguriye uyu munsi. Ni Elizabeth Nyirandikubwimana kuri Makida Media Rwanda. Kora subscribe, share, like, comment, kuko byose nimwe muduhereza imbaraga abakunzi bacu, nimwe mutuma dukora. Tubahaye ikaze rero muri uyu mwanya. Umuvugo twimike Ikinyarwanda. Nteruye intambwe inteye ubwuzu, itera ubutunzi igatera gutunga, mpangarije kure ndatabaye, ngo ururimi rwacu rudacika, rugakenderera mu nyenga. Nanzitse kandi ndarika bose, ndabinginze mumpe umurambi, tuganire ku Kinyarwanda, dusase inzobe ducukumbure, turebe aho gipfira, maze twimike Ikinyarwanda. Ibijya gucika bica amarenga, igiti kigororwa kikiri gito, dutoze amashami atoshye, ndavuga ibitambambuga, ibisekeramwanzi n'ibibondo, bakure bimika Ikinyarwanda. Iyo mvuga Ikinyarwanda bindyohera cyane numvwa na bose, bikantera ishema nkivuga neza, ngashinjagirana ishema n'isheja, aho ibwotamasimbi nkasimba nkataraka nk'Umunyarwanda. Dore imvugo nziza rudasumbwa, dore umubavu utama neza, dore ururimi rutatse ibirezi, ruryohera cyane abarukunda, rugahumuriza abarwumva. Ni Ikinyarwanda murage wanjye, rurimi nkesha abanshibutse, bakanshinga kurusigasira, nkarusasira nkarusegura, nkarurinda kuyongoberera ishyanga inyuma y'ishyamba. Iyo ucengeye umuco nyarwanda, ukumva neza ibihozo n'amahamba, amabanga, amahindura n'ibyisigo, umererwa neza ukubita agatwenge, uti Rwanda nziza unyungura ubwenge. Umuco w'amahanga waratubase, ese kuki tureka ibyacu? Dufatane urunana tugarure umuco, utaba ingaruzwamuheto mu ruhando rw'amahugu. Ikinyarwanda nicyimikwe, gihabwe ijabo n'ijambo, giheshe ijabo abagitunze, batunge batunganirwe, batereke amapfizi bacanire imbyeyi, batereke amata ku ruhimbi. Simbi ryuje amasimbi, ngobyi ihetse umuco gakondo, uduhuza tugasabana, tugaseka nta mbereka, iterambere rikaganza. Inkera nyarwanda dukesha dukesheje dukereye itabaro, ngo dutabare Rudasumbwa, usumirijwe n'iz'amahanga, zambariye gutsinsura Ikinyarwanda murage wacu. Bene uruyange n'akanguhe, dore ubuvivi n'ubuvivure biri mu minwe yanyu, bufite inyota yo kumenya, nimubatoze Ikinyarwanda, bimike Ikinyarwanda. Abo bakecuru n'abakambwe nitubasange badususurutse, tubahe urubuga badutoze, dutore umuco gakondo, dusubire ku isoko, twigire nk'Abanyarwanda. Umunyarwanda yabivuze ukuri ngo mwaramutse iraguma, uwo muhuye umuramutse uti amashyo, nawe ati amashongore, gira abana, nawe ati ndabashimye, tubagire twembi tubatoze Ikinyarwanda. Agahugu katagira umuco karacika, ibyo buri wese arabizirikana, tubungabunge Ikinyarwanda, iyo mu mashuri ntikihatangwe, twimike Ikinyarwanda. Reka nuse ikivi nibutsa buri wese guha intebe Ikinyarwanda agiteza imbere, hato kitaducika tugacemererwa, dusigasire ishami twicayeho, twimakaza Ikinyarwanda. Reka ncumbike inganzo, singiye ngarutse bwangu, Imana nibishaka tuzasubira, twongere duce akabogi tuganire, twimike Ikinyarwanda. Yari umusizi usiga agasiga abasore basiganuza abasaza.